kuko turi mu bihe tugomba kuba dufite umwuka w'Imana, tugomba kuba dusarundinzwe n'amaraso ya Kristo, tugomba kandi tukamwemera tukabyemera. Ntabwo byagukorera utizeye. Ijambo ry'Imana rirambwira muri Yohana 3:6 ngo nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho iteka. Amen. Ni umwizera wese, ntabwo ari umuntu wese ubonetse. Tugomba kwizera rero Kristo, twizera Kristo watumye watanze. Amen. We tuganiriye rero turakira Kristo igihe ni none, ejo ntabwo tuzi uko bizaba bimeze. We tuganira wacitse intege wo kongera guhaguruka, we tuganira uhagaze, ntabwo ari icyo guceceka cyangwa cyo gutuza. Hari abantu benshi bataramenya Kristo, hari abantu benshi batahawe chance zo kumenya, hari nabo babonye chance zo kumenya ariko kubyo bibari imbere, kubyo babana nabyo ubuzima bwa buri munsi irangira bahakanye. Ariko rero ni ugukomeza gusenga kuko nta kiruta amasengesho. Nishimye cyane, tubasengere, twisengere, dusengere imiryango yacu, dusengere inshuti, dusengere ibihugu turimo, dusengere isi muri rusange, dusengere gukizwa kwacu, dusengere uru rugendo, dusengere intambara za gikristo nyine zo mu mwuka ndetse zo mu mubiri, dusengere abacu bose, inshuti, abo duhura, abo tumenyana, abo dutandukana, bose bose bose, nta n'umwe twibagiwe. Umuntu tumurebere mu rukundo rw'Imana, umuntu tumurebere muri rwa rukundo rwatumye Imana itanga Kristo, ryatumye Kristo yambara ubusa, ryatumye Kristo asuzugurika, asuzugurwa. Tumenye ngo umuntu udafite umwuka w'Imana yakora igishoboka cyose. Nk'uko natwe igihe tujya twireba tugasanga twacumuye, umwuka w'Imana ari muri twe akatwereka ngo wacumuye Sandrine, witwaye nabi, kandi ntabwo Imana ihita itureka, natwe tugomba kugeza tukarebera abandi. Hari umuntu wo kumva ibi birakomeye, ariko guharira byonyine nibyo bitanga amahoro mu mutima.